urwo ruganda rurimo imiti nka white calcium herbal red cell green cell ndetse na stupid urunguru uvura bya bibazo bikomeye cyane byo gucukuka kw'iginyo nta mpamvu rero icyo kibazo cyo kirenge cyangwa se icyo kibarizwe mu bibazo dashobora kugira kubera uru ruganda rwitwa prosmile toothpaste turi kumwe kandi n'uruganda kofator rutugezaho amabati meza imabati imireko luvazi tor plan n'ibindi n'uruganda rukorera gahanga ya Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali rukaba rero rutugezaho isakaro ryiza nta mpamvu nimwe yuko umuhindo waguhindukiraho ahubwo isunguru uruganda rukugezaho amabati ameze neza turi kumwe kandi na Uplus Mutual Partners ifatanya na diocese ya Gikongoro mu kutugezaho mu gukusanya inkunga yo kwagura ibikorwa by'ingora bikira Maria ikibeho ahangaha rero ni byiza cyane gukanda akanyenyeri 5 2 8 akanyenyeri 2 akanyenyeri 1 akanyenyeri 1 akanyenyeri 2591 hanyuma ugakora igikwiriye ubwo ndavuga urwego na yes hanyuma ukabufashije diocese ya Gikongoro mu gushyira mu bikorwa ubutumwa bw'umubyeyi bikira Maria turi kumwe kandi na Tabor Travel Agency idufasha kujya mu gihugu cya Israheli uyu Tabor ni wa musozi Yesu yihinduriyeho ukundi ari kumwe n'abigishwa batatu gusa Petero Yakobo na Yohana hanyuma rero turabizi ko uwo musozi rero na urawusura ariko usura Yerusalemu ugasura Betelehemu ugasura Kana ugasura Yorodani ugasura Yeriko ugasura imva ya Yesu ndetse n'ahandi ndetse no kuri ya nyanja Galilaya nayo urasura itwaza amadolari 2,800 na pasiporo yawe ibindi ubibarekere kugenda ni ku itariki ya 25 z'ukwezi gutaha bakagaruka ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 12 ariko kwiyandikisha birakomeje haba ari muri Centre Christ si hano Iremera ni byiza cyane guhamagara kuri 0788 58 71 00 ndetse na 0788 51 31 61 68 abo ni abafatanyabikorwa bacu ndashimira cyane abantu batwohereza ibitekerezo ndetse n'ibibazo ariko abahamagara kuri iyo nimero ntago bikunda ntago twabona uko tukwitaba kubera ibindi ariko iyo woherejeho ubutumwa iyo nimero iri kuri WhatsApp muri kona kunyakira amashusho turaba gusubiza ndetse n'ibyifuzo byawe ariko tukanasangira n'amakuru aho uri mu maparuwasi muri diocese bikagenda neza reka rodo yere ku gice cya mbere cy'ibyaranze umunsi mu mateka benshi banatubwira ko iki gice kibibutsa byinshi turi ku itariki ya 15 2012 umwaka 2024 dusubira inyuma mu kinyejana cya 14 ku itariki ya 15 mwaka 1389 kuri no tariki turasanga itabaruka rya Papa Urbani wa gatandatu Papa Urbani wa gatandatu ni umupapa wa 2002 nk'umusimbura wa Petero Mutagatifu ku ntebe nkuru ya Kiliziya amazina hawe n'ababyeyi ni Bartolomeo Prignano uyu mwana mutoya Bartolomeo cyangwa se Bartolomeo Prignano badushyiremo fuskindi gato tugaruke mu mwanya arakoze cyane Jean Pierre uyu Bartolomeo Prignano birazwi neza ko avutse mu mwaka 1318 avukira hitwa Itri na umudugudu ni umudugudu mutoya waruherera icyo gihe mu bwami bwa Napoli ubwami bwa Napoli ubutaliyani dukunda kubivuga bwagize ibihugu byinshi bitandukanye Repubulika ya Venise ubwami bwa Lombardia ubwami bwa Naples ubwami bwa Sardegne ndetse n'ahandi ubutaliyani uko tububona ubu bizaba igihugu kimwe mu mwaka 1870 afukira rero mu mudugudu witwa Itri ni mu bwami bwa Naples mu mwaka 1818 yatowe ku itariki ya 8 Mata mu mwaka 1378 abwo yari afite imyaka isaga 60 yimikwa nyuma y'iminsi 10 turi ku itariki ya 18 Mata
igihumbi magana atatu na mirongo irindwi n'umunani yitaba Imana rero ku itariki ya 15 Ukwakira umwaka w'igihumbi magana atatu na mirongo inani n'icyenda yujuje neza imyaka 11 amezi atandatu n'iminsi irindwi ari umusimbura wa Petero Mutagatifu ku ntebe nkuru ya Kiliziya. Yatowe azungura Papa Gregory wa 11 nazungurwa na Papa Bonifasi wa 9. Nkuko twari tubivuze yavukiye mu bwami bwa Napoli mu muryango wifashishe ndetse nako biri ubu ngubu kimwe mu bintu Napoli izwiho ni ubucuruzi. Ubucuruzi bacuruza ikintu cyose kandi hose no mu buryo bwose, ku buryo rero nawe yakuriye mu muryango wiyumvagamo ubucuruzi cyane, ariko aza kugira inyota yo kuba umumonaki wa muntu ba wenyine asenga wihimana akaba wenyine akitaro abandi agasenga. Ni nako yaje kubikora ndetse babonye abikomeyeho baza kumwohereza iya vinyo. Turasa ko ni impamvu yagiye yavinyo ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu mwaka w'igihumbi magana atatu na mirongo itandatu na kane yaje gutorerwa kuba arikepiskopi wahitwa arikidiyoseze ya Acerenza ni mu bwami bwa Napoli mu mwaka w'igihumbi magana atatu na mirongo irindwi na karindwi. Ni ukuvuga nyuma y'imyaka 13 atorerwa kuba arikepiskopi wa Bari naho ni mu gihugu cy'Ubutaliyani. Ibyinshi bizwi kuko ari umupapa ntago ari uwa kera cyane mu kinyejana cya 14 ugereranyije n'abandi dukunda kugarukaho mu kinyejana cya mbere cyangwa cya kabiri. Hari byinshi bizwi ku buzima bwe ariko bavuga ko yari umuntu wiyoroshye cyane wicisha bugufi rwose. Ari papa rero ni naho byakomereye, nuko yayoboye kiliziya mu bihe bigoye, ni mu cyo bita grand schisme d'Occident. Uyu mupapa yayoboye kiliziya mu gihe kiliziya anyuze mu mateka akomeye asharira yabari ibibazo byavutse muri yo, ibibazo bihoraho ari n'ibibazo kiliziya yagihanganamo n'ibindi n'abandi batandukanye cyangwa se yahuragamo n'izindi nzego zitandukanye. Ariko ubu ngubu grand schisme cyari ikibazo cyo muri kiliziya gatolika imbere. Gitangira gute? Byose bitangira mu mwaka w'igihumbi magana atatu umwaka w'igihumbi magana atatu n'icyenda ubwo intebe ya Petero Mutagatifu i Vatican sistoire mumbabare ni conclave iteranira i Vatican itora uyu papa Urbani wa gatandatu kandi itora uyu papa Urbani wa gatandatu. Ariko abakardinali basigaye ya vinyo bavuga ko uyu papa batamwemera, hanyuma nibwo batoye umupapa bamwita Kirimenti wa karindwi. Ubwo ababaye umupapa w'iyavinyo afite abakardinali biganjemo abafaransa baramushyigikira. Uyu papa Urbani wa gatandatu nawe ategekera kiliziya i Roma nk'umusimbura wa Petero Mutagatifu. Ibyo rero byaje gutera conflict kuko tayari cyangwa se uko bigaragara kiliziya yari imaze kugira abapapa babiri, ari naho mujya mwumva ariko ntago abapapa bashobora kuba babiri. N'umwe uba wemewe n'undi utemewe. Umupapa wemewe umwita papa, n'umwe uba wemewe n'undi utemewe. Umupapa wemewe umwita papa, utemewe icyo gihe ubu ntago bikibaho bamwitaga antipope cyangwa se antipape. Ibyo bibazo rero byarakomeje, noneho abakardinali bateranira ipize mu gihugu cy'Ubutaliyani baravuga bati ibi bibazo reka twicaye mu nama nkuru ya kiliziya tubicoce. Ipize cyangwa se pizza ni mu majyaruguru y'Ubutaliyani. Ubwo uyu papa papa Kirimenti wa karindwi w'iyavinyo utemewe yaje kusimburwa na papa Benedigito wa 13. Noneho rero aba bateraniye ipize bafata icyemezo cyo gukuraho umupapa w'i Roma ariko banakuraho uwa vinyo, noneho ubwo bimika umupapa bise ngo ni papa w'ipize ariwe Alexander wa gatanu. By'ukuri kugera mu mwaka w'igihumbi magana ane n'icyenda ubwo icyo gihe kiliziya yari igize abapapa batatu, hari umupapa w'iyavinyo Benedigito wa 13 temewe,
hari Papa Wipize Alexander wa gatanu ndetse na Papa Gregory wa 12 wari warazunguye Papa Boniface. Icyo gihe rero kiza noneho yaruvuye kukuba yagize umupapa umwe babiri none yigize abapapa batatu. Ibyo rero byateye akaduruvayo ariko aho ni kwande rwa Kiliziya, ariko byerekanaga n'ikibazo cyo kudashyiramwe cyo kutumvikana hagati y'ibihugu byo kumugano w'Uburayi, kuvuga ngo hari harimo urwikekwe aho ni ku Rwanda ariko rwa politiki. Ibyo rero bizakomeza kugera mwaka w'1414 noneho umwami w'abami w'ingoma y'abaromane ntagatifu abadage bo mu mateka abadage bita RY'ICI ya mbere afata icyemezo cyo gutumiza abakardinali bose avuga ati nimuze twicare mu mujyi wa Constance. Constance ni mu majyepfo y'Ubudage. Ati muze twicare duhunge ntitugipiza ntitugiye avinyo ntitugiye ni Roma, ahubwo muze i Constance twicare ibibazo tubikemure. Baricara noneho abakardinali bose bemeza ko ibyo bibazo birangiye. Nama nkuru ya Kiliziya ya Constance yamaze imyaka 4 guhera mu mwaka w'1414 kugera mu mwaka w'1418 imunagiye z'ikinyejana cya 15 bafata umwanzuro yuko abo bapapa batatu bose bavaho, ahubwo noneho agatorwa umwe kandi bakamwumvikanaho ikibazo kikarangira. Nguko ko Papa Gregory XII yavuyeho, Papa Yohani wa 23 wari warasimbuye Papa Utemewe Alexander wa gatanu w'Ipiza ndetse na Papa w'Iyafinyo Benedigito wa 13, abo bose bemera kuvaho maze atorwa Papa Martin wa gatanu. Banavuga ko Papa Martin wa gatanu nawe yari umumonaki yakundaga kuba wenyine asenga ariko bamuziho ubuhanga n'ubushishoze, ngo ati uyu nguyu nta kibazo twamwemera akaba umupapa abandi bose bakazibukira. Nguko uko ratowe umupapa mushya Papa Martin wa gatanu. Ibyo rero ni kimwe mu bintu binini byaranze ingoma y'uyu Papa Urban wa gatandatu, cyane cyane ko yitabye Imana nyine ibyo bibazo bikirimo, kuko yitabye Imana mu mwaka w'1389 ubwo nukuga ngo icyo bita grand schisme yari yaratangiye. Ubwo tuvuze iryo gajambo grand schisme itandukanye n'iyindi schisme yo yabaye mu mwaka w'1054 ubwo noneho havukaga idini ry'aba orthodox, ibyo byo bakanayita schisme oria oxida cyangwa se oxida oria. Ahangaha ho noneho hari ikibazo gikomeye kuko ibyavu iyo schisme yo iracya navuga ngo baje gutangaza ko cyangwa se amateka twereka ko hari bimenyetso byuko yagirangira nubwo ideni ryavuze ry'abortodox ryo ikiriho na hano mu Rwanda barahari. Iryo ryo ryavutse noneho hari kugaragara ikibazo mu bwami bw'abaromani bwo mu burasirazuba bumvaga nabo bakomba kugira imyizere, cyane cyane ko bari baratangiye kugendera ku mirongo itandukanye mu buryo bw'amahame ya Kiliziya batandukana cyane na Kiliziya Gatolika Abaromani y'i Roma. Ahangaha harimo ibibazo byinshi bagashyemo ibibazo by'imico, ni ukuvuga ngo abo abi Constantinople hari imico batari bahuje n'abi Roma. Nono hazamo n'ikibazo cy'ururimi, bamwe bakoresha Ikigereki abandi Kilatini abandi noneho bagakoresha, harimo ingingo nyinshi zatumaga abantu batandukana. Nibwo noneho no kushyigikira amamwe namwe mu gihe nka monoterisme yari yaraciwe muri Kiliziya Gatolika y'i Roma ido ku buyobe ho yari igrambye mu baromani bo mu burasirazuba bafite icyicaro i Constantinople. Iyo nayo ni grand schisme bita oxida oria cyangwa se oria oxida yo mwaka w'1054. Nubwo rero uyu Papa Urban wa gatandatu tumugarukeho yayoboye Kiliziya imyaka 11 amezi 6 n'iminsi 7, ibyo bibazo byari birimo by'abapapa by'umupapa w'Iyafinyo nawe wari i Roma ntabwo byamubushije ariko gutumiza consistoire enye zaremema abakardinali 42. Muri bo reka tugaruke kuri consistoire yo ku itariki ya 21/12
mwakajumi magana tatu na mirongo inani na rimwe yaremewemo Kardinali Pietro Tomacelli ari waje kuba Papa Bonifasi wa cyenda ari we wanamuzunguye kuvuga ngo ni muri iyo consistory yaremewemo ndetse nkimbi zaba mu kwezi kwa 12 kuza twagarutseho muri rusange rero ngibyo ibintu nyamukuru by'ingenzi byaranze ngoma y'uyu Papa Urbano wa gatandatu umwihariko cyane akaba ari yo grand schisme yatangiye igihe nawe yaramaze kwima mu mwaka w'1378 dukomeza n'ibindi byaranze uyu mutsi mu mateka aka tubabwire ko ari igice cya mbere tugarukaho mu kiganiro cy'ibyasohotse imyamakuru birije mukuri cyana kuri amasaha reka none tujye muri politique kuko ndaho hari cyo bivuze turi Kayiro mu Misiri ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 10 ho hari mu mwaka w'1977 kuri no tariki turasanga itorwa ry'umugabo ukomeye waranze cyane cyane uburasazo bwo hagati ndetse n'igihugu cya Misiri by'umwihariko nyakwigendera ano wa Al-Sadat uyu nyakwigendera ano wa Al-Sadat numwe mu bagabo bakunzwe cyane ariko yangwa n'urwango rukomeye ahanini kubera ibyemezo yafashe ano wa Al-Sadat turi kubona yavutse ku itariki ya 25/12 mwaka w'1918 avukira mu Misiri mu muryango wifashije amikoro aciriritse byanatumye yiga amashuri meza ariko abo musirikare ariko azamenyekana cyane ubwo we n'itsinda ry'abasirikare bita groupe des officiers libres bazafata icyemezo cyo guhirika umwami wa nyuma wa Misiri Faruku wa mbere turi ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'1952 we uyo kugendera ano Al-Sadat icyo gihe arufite ipeti rya lieutenant colonel mu ngabo zo mu Misiri ari kumwe n'abagenzi be barimo uwamenyekanye cyane nyakugendera Gamal Abdel Nasser bafashe icyemezo cyo guhirika ubwami bwo mu Misiri mwaka w'1952 kubera icyo ubwami bwahirimye nuko aba basore benshi bari muri generasi imwe batangiye igisirikare imyaka y'1932 babonaga ko ubwami bwo mu Misiri butakigendanye n'igihe ahanini ariko Jean Pierre Natwereka itsinda ry'abasirikare bigenga groupe des officiers libres n'abangaba bari bari kumwe na Noir Sadat ndetse anagaragara ku murongo w'inyuma ku ruhande rw'iburyo kunyakira amashusho mu gihe tegereje neza wa gatatu ku ruhande rw'iburyo kunyakira amashusho ku murongo w'imbere niwe Gamal Abdel Nasser ngaba itsinda ry'abasirikare bahiritse ubwami bwa Faruku mwami Faruku wa mbere wa ari na mwami wa nyuma wa Misiri ibi ni musaruro guko Misiri yitwaye mu ntambara ya mbere ubwo ndavuga international level ku rwego mpuzamahanga uko Misiri yitwaye nyuma gatoya yuko ibihugu by'Abarabu bikoraniye kuri Isiraheli ngo biyirwanye na iki gihugu kimaze kuvuka mwaka w'1948 kuvuga ngo ibibazo biri itano by'imbere mu gihugu ariko cyane cyane na factory zo mu karere zisha kugira uruhare mu mihindagurikire y'ubutegetsi bw'igihugu kimwe cyangwa ikindi ni nayo mpamvu umuhanga yavuze ngo ni byiza kumenya uko intambara itangiye ariko nta muntu n'umushaka kumenya uko intambara irangiye yaje rero gutorwa kuri notari kimwaka w'1977 atorwa nyuma yuko uwo wari wamubanjije ku ngoma nyakwigendera Gamal Abdel Nasser ahitanwe n'indwara y'umutima mu mwaka w'1977 mu bitaro by'i Kayiro mu Misiri n'abangaba bambi ku ruhande rw'iburyo turamubona Gamal Abdel Nasser n'uwamusimbuye ano wa Al-Sadat Gamal Abdel Nasser nawe ubundi bamufata nk'intwari y'abanyamisiri yitwa intwari y'abanyamisiri kubera iki nuko yigaragaje mu banga bwa gisirikari mu ntambara ya mbere ya Isiraheli twagarutse mu mwaka w'1948 ariko aza gusanga ibyo bitakunda mu gihe nyine ubwo bwami bwari bukiriho ubwo bwami bwa Faruku buzavaho
bunakurikirwe n'izindi mpinduka zikomeye cyane cyane mu Misiri kibazo cya Canal de Suez yo mwaka w'1956 ndetse ibyo guhirima kw'ingoma z'abami mu bihugu by'Abarabu bizambuka bigere bigere muri Libya mu mwaka w'1969 nyuma gusa imyaka 17 umwami Idrisa wa mbere nawe akurweho na captain Muammar Gaddafi uyu rona seri n'abasirikare be baje guhirika ubwo butegetsi hanyuma bayobye igihugu ariko uyu naseri munyamahane cyane udaca ku ruhande ibintu wavugaga ari kijyana azahinduka shushu cyangwa se azigaro imitima y'abanyamisiri bayigaruye inyuma turaza kwegera yingi mu mwanya ariko nawe atsindwe mu ntambara mbere na mbere y'imitsi 6 mu mwaka w'1967 ubwo Isiraheli yatsindaga ibihugu by'Abarabu bishyize hamwe no kuvuga Misiri, Yorodaniya, Siriya ndetse n'ibindi. Naseri avuga ko yagambaniwe ariko se kwitaba Imana gye mu ibanga ry'ubuzima mu mwaka w'1977. Amaze rero Naseri yitabye Imana niwe wasimbowe na Anwar Sadat. Mu gyukuri Anwar Sadat nawe wagize uruhare mu ntambara y'iminsi 6 yabonaga uko bikomeye ariko ikizabikomeza cyane ni intambara ya Yom Kippur yo mwaka w'1973 Sadat nawe azinjiramo kuko yabonaga ko noneho ibihugu by'Abarabu mu bwinshi bwabyo ibikoresho bya gisirikari ndetse n'ibindi bashobora gutsinda Isiraheli twese turabizi ko atari ko byagenze kuko isi Isiraheli nayo yatsinze ubwo by'Abarabu mbere na mbere habari ku gisirikare ndetse mutaka binatuma Isiraheli yagura ifata n'ubutayu bwa Sinayi ihana urubibi ku cyo bita ku nkengero z'uburasirazuba bw'inyanja itukura ndetse no ku mugende wa Suez aho ngaho Misiri ibariho igabanira na Isiraheli by'ukuri Isiraheli yigara ubutaka bunini byose rero bitangira nyuma y'intambara yo mu Kippur ahangaha bucece mu ibanga rikomeye nibwo nono Anwar Sadat yahinduye abona ko ibyo gukomeza guhangana na Isiraheli n'ubwo by'Abarabu barwanya Isiraheli n'ubwo byo murengeza bitazakunda ahindura umuvuno ijambo ry'ikinyarwanda nguko uko rero ibiganiro bya Camp David byatangiye ni nayo foto twari tubonye ibiganiro bya Camp David bizatubi inyuma intambara yo mu Kippur yatangiye ku itariki ya 6 irangira ku itariki ya 23/10 mwaka w'1973 ariko ibigano bya Camp David ari nawe foto turi kubona bizasinywa amasezerano azasinywa ku itariki ya 17/9 mwaka w'1978 no turi kubona ano Anwar Sadat no wambaye costume y'umukara madarubindi y'umukara karufati y'umukara n'umweru iburyo bwa president Jimmy Carter wo hagati wambaye costume ijya kuba ubururu ni president Jimmy Carter hanyuma noneho uri ku ruhande rundi ibumoso nikaba ari Menachem Begin yari minisitiri w'intebe wa Isiraheli ariko kugira ngo uru ibi bikunde byabanjijwe n'intambwe ikomeye y'amateka ikomeye kuko mu mwaka w'1977 neza ku itariki ya 19/11 ni uyu Anwar Sadat ni we muperezida wa mbere w'ubu by'Abarabu watinyutse kujya gusura Isiraheli yakirwa mu nteko ishinga amategeko Knesset kuri iyo tariki aba mu perezida wa mbere w'ubu by'Abarabu usuye ku mugaragaro igihugu cya Isiraheli kugeza ubwo batemeraga ngaha mu neza mu nteko ishinga amategeko ya Isiraheli izwi ku izina rya Knesset ubwo turi kubona kuri podium cyangwa se avuga ijambo ni kugendera Anwar Sadat aba bayo umuyobozi w'igihugu cya mbere kibuku by'Abarabu kinakomeye usuye Isiraheli byamukururiye abanzi batagira ingano ku ruhande reka mbere yo kuvuga abanzi reka tuvuga abakunzi yashimwe mbere na mbere n'igihugu cya Isiraheli nibwo byo mu mahanga kuko byagaragazaga ko ashyigikiye inzira y'amahoro cyangwa se hari ubundi buryo Isiraheli nibwo by'Abarabu bibana ndetse aya masezerano yanasinywe
bikurikira uru rugendo ni nabyo bituma kugeza ubu ngubu bizwe neza ko Misiri itari mu bibazo byo mu burasazuba bwo hagati nubwo ifitemo ijambo rikomeye ariko itarimo nibibazo birimo n'ubu ngubu. Bityo ababaye uwa mbere ashimwa na Leta z'Ubumwe za Amerika bw'ibyo mu burengerazuba birumvikana na Isiraheli n'ibindi bihugu. Ariko nyuma y'igihe gitoya ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'1979 umuryango uhuza ibihugu by'Abarabu League Arab uhita wirukana Misiri muri uyu muryango kubera ko ano Sadat yahise yitwa umugambanyi. Ntibyamubushije ndetse kubera iyo ntambwe gusura Isiraheli mu mwaka w'1977 gusinyana amasezerano ya Camp David mu mwaka w'1978 byatumye ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1978 ano Arsadat asangira igihembo cy'ito Nobel cy'amahoro mu rwego rw'amahoro n'uwari minisitiri w'intebe wa Isiraheli aruturuko na kunyekira amashusho Menachem Begin. Bashimirwaga ko babonaga ko inzira barimo arituma ibibazo byo murasazuba bwa hagati bibasha gukemuka. Arabishimirwa ku rwego mpuzamahanga. Ariko nk'uko twari tubivuze yahise yikururira umujinya w'Abarabu cyane cyane b'intagondwa hirya no hino mu bihugu by'Abarabu kubera iki bamwitaga umugambanyi. Ibyo rero igikorwa cyiza cyose kigira ikiguzi cyacyo ku badakunda amahoro nabyo byaje kuba mu gasusuruko ko ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'1981 ari ku stade y'i Cairo mu myiye kwa gisirikare ubwo Anwar Sadat yaraswaga amasasu n'umwe mu ntagondwa z'umutwe wa kisilamu witwa Jihad Islamic Egyptien. Ndetse bavuga ko uyu mutwe Jihad Islamic Egyptien waba ufite ahuhurira n'umutwe wari warashinzwe mwaka w'1922 witwa Muslim Brotherhood cyangwa se Frere Mizirima. Bityo ababaye igitambo cy'amahoro kwigeze kwibona yegeranye n'uwamusimbuye nyakwigendera Gamal Hosni Mubarak mbabarire Hosni Mubarak niwe wakomeje uwo murage. Turi kubona kunyakira amashusho uwo Hosni Mubarak niwe wari umwungirije ari na wahise ayobora icyo gihugu nk'uko undi murage uretse uw'amahoro anwa Arsadat yasigiye kara karere no mu gihugu imbere yari yaratangiye politike zo kurwanya imitwe inagondwa y'abayisilamu nayo yakomezaga gukura bugubugu mu gihugu cya Misiri. Ni nawo murongo Hosni Mubarak azakomeza azanashyiramo imbaraga cyane nubwo atashyize imbaraga cyane atasubije inyuma umubano wa Isiraheli ariko azashyira ahubwo imbaraga cyane mu kurwanya imitwe intagondwa. Ibyo azana bikomeza kugera ejo bundi imyigaragambyo yaba iyo mu bihugu by'Abarabu Plenta Arab emuke ku butegetsi ubu nawe yagiye mu ibanga ry'ubuzima. Ngibyo rero ibya nyakwigendera Anwar Arsadat wagaragaye cyane mu butegetsi bwa Misiri ndetse akaza kubyitwaramo neza ariko nawe akaza gutanga ikiguzi gikomeye cyane ubwo yarasikwaga ikayiro mu Misiri. Ibibazo byo murasazuba bwa hagati abantu bose sinzi niba ari kita rusange twavuga ariko abantu bose bagerageje kubigendamo neza baharanira amahoro abenshi bagiye bariha ikiguzi gikomeye cy'ubuzima. Ku munsi w'ejo nibwo twavugaga iby'urupfu rwa nyakwigendera Itzhak Rabin nawe warashwe mu mwaka w'1995 none we arashwe n'intagondwa w'umunyayisiraheli wamushinjaga kujya mu buyobe bukomeye kugeza ubwo yumvikanye n'ibihugu by'Abarabu hanyuma bagasinyana amasezerano. Ibyo twabigarutseho tugana ku musozo w'Ibyaranze umunsi mateka. Rekana none tubwo twa tuvuze igihembo cy'ito Nobel cy'amahoro tunagere kuri no tariki mu mwaka w'1999 ku ino tariki nibwo icyo gihembo cy'ito Nobel mu rwego rw'amahoro n'ubu biri gutangwa cyahawe nyakwigendera Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev ni umwe mu bantu bazwi uretse no mu Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zitakibaho mu Burusiya bw'ubu ndetse no ku isi hose ahanini kubera nawe ibyemezo bitarimo kwibabarira yafashe ubwo ageraga ku butegetsi mu mwaka w'1945. Mikhail Gorbachev
yavutse ku itariki ya kabiri ukwezi kwa gatatu mwaka w'1931. Ubu nawe yagiye mu ibanga ry'ubuzima ku itariki ya 30 ukwezi kwa munani mwaka w'2022 ejo bundi. Ahanini ubwo yahabwaga igihembo cy'ituro Nobel mu rwego rw'amahoro mu mwaka w'1990 bamushimiraga uruhare yagize mu gutuma leta z'ubumwe z'abasoviete ndetse n'ibihugu yarakuriye cyangwa se ibihugu yagezagamo ijambo bitangira gake gake kuyoboka inzira amahoro bigatuma igitutu cy'intambara n'imidurumbanyo ku isi bihagarara. Kimwe mu byemezo yafashe nuko yafashe icyemezo cyo gukura ingabo z'abasoviete muri Afghanistan zari zimazemo imyaka 10 kuko zagiye muri Afghanistan mu mwaka w'1979. Azarekura rero cyangwa se azategeka kw'izo ngabo z'abaruse ziva muri Afghanistan mu mwaka w'1989. Iri ni ijambo yavuze ubwo yahabwaga icyo gihembo cy'ituro Nobel avuga ngo amahoro nta amahoro ntagari ubumwe cyangwa se gusa kugira ibyo muhuza n'abantu, ahubwo ni ubumwe mu gihe abantu baba bafite ibintu byinshi bibatandukanye, unité de la diversité. Ariko kandi uretse gukura gufata icyemezo cyo gukura ingabo z'Abarusiya muri Afghanistan mu mwaka w'1989, Mihail Gorbachev anazwiho kuba yaratumye habaho ibiganiro icyo bita Geneva Summit cyangwa se Sommet de Geneve, ibiganiro yahuriyemo na nyakwigendera Ronald Reagan wayoboraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika, n'ibiganiro byabo mu mwaka w'1995. Ariko anatuma Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zitangira kugenza gakeya mu buryo bwo kwirwizaho intwaro politiki yari imaze imyaka isaga 40 Uburusiya buyishyize imbere cyane, ndetse yanagize uruhare mu gutuma icyo bita proxy war, ni intambara bateragamo inkunga Uburusiya bwateragamo inkunga mu buryo bwitwikirije ikindi gihugu, izo ntambara zigabanuka aho ni muri Afghanistan. Ariko urugero rwiza runashakirwa muri Nicaragua muri Amerika yo hagati ishyira mu majyepfo. Ikindi nuko ashimirwa kuba yaragize uruhare mu gutuma Uburusiya butangira kugenda bugabanya ibitwaro bya kirimbusi. Ibyo byakorwaga turaza amasezerano ya Start 1 na Start 2. Ahabwa rero icyo gihembo cy'ituro Nobel kubera izo politiki yashyizeho. Ariko kandi tunibuka ko ari nawe watangije politiki ebyiri zamumenyekanishije cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Soviete, ni ukuvuga politiki ya Glasnost na Perestroika. Glasnost ikaba bivuga gukorera mu mucyo, transparency, ndetse noneho Perestroika bikaba bivuga amavugururwa cyangwa se restructuration. Akaba yarabishyizeho izo politiki, ariko benshi bakaba bavuga ko zagejeje ku iherezo politike cyangwa se ugukomera ku Burusiya. Muri rusange rero uyu Mihail Gorbachev azakomeza kwibukwa nk'umwe mu bajya politiki bakomeye, akaba amaze imyaka 2 yitabye Imana. Tugana ku musozo w'ibyaranze umunsi Mateka, reka tubabwire ko hamwe na kiliziya yose duhimbaza mutagatifu Teresa wa Avila. Mutagatifu Teresa wa Avila akaba yarabayeho hagati umwaka w'1515 itamana mwaka w'1542. Akaba yaravukiye Avila muri Espagne, akaba yarinjiye muri Carmel mu Carmelita, ndetse bakaba bavuga bamwita ngo reformatrice du Carmel. Akaba ari numwe mu bahanga mu nyigisho za kiliziya, Dr. Doreglise. Aba Carmelita bose mu ngo zabo hano mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ndetse n'ahandi tubasuhuze cyane. Akaba yarashyizwe yitabye Imana ku itariki ya 15 Ukwakira 1582, afite imyaka 67 y'amavuko. Ni Papa Gregory wa 15 watangaje ko ari mu rwego ari mu batagatifu, ariko akaba ari n'umuhanga mu nyigisho za kiliziya. Ni umwe mu babikira bakeya bari mu bahanga mu nyigisho za kiliziya, akaba ndetse afatirwaho n'urugero rwo kwiha Imana mu buryo bwuzuye, anini kubera amavugururwa yashyizeho y'imiryango yabihaye Imana cyane cyane iy'ababikira.
bisunze mutagatifu Teresa wa Avila rero imiryango remezo isunze mutagatifu Teresa wa Avila abakarmelita bose tubiforize umunsi mwiza munyeme rero igice cya mbere tugisoreza aha nyuma y'akaruko gatoya turagaruka turebera hamwe za nkuru twabararikiye zasohotse mu nyamakuru byo muri kiza gatolika reka tugaruke mu mwanya.